Nabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse turi kuri The Book TV. Turi mu kanya k'ikiganiro nabateguriye kidasanzwe na kisi kidasanzwe kuko hari ibiganiro nabateguriye bitari byarangira. Igice cya gatatu cy'ikiganiro cy'urubanza rwo mu minsi y'imperuka ntabwo nari nagitanga kubera ko nagiye ngira uburwayi bwa grippe ikomeye, hanyuma ndahagarara kugira ngo mbanze nduhuke, hanyuma ngire n'ibyo nkemura bijyanye n'ubwo burwayi kugira ngo ijwi ritazagenda nabi cyangwa ngo nyinkorora ndi kwigisha. Ubwo rero mumbabarire muri no minsi ntabwo nabonetse cyane, ariko mfite n'ibindi byinshi nagiye mpugiramo. Imana yagiye ibana nanjye, ndashimira abantu bagiye bansengera. Mbere yuko ninjira muri gahunda y'uyu munsi ndagira ngo tubanze dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, uri mwiza, ubere mwiza wagutegereje n'ubugingo bwo gushaka. Muri aka kanya turi imbere yawe, duciye gufi munsi ibirenge byawe, turagusabye ngo tubabarire, umve gusenga kwacu, umve gutakamba kwacu. Turi imbere yawe, turagusabye ngo uhagarare kuri twe, ubwire ubwoko bwawe, twewe duceceke uvuge. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye ni Bosco, turi kuri The Book TV. Nari maze igihe ndwaye grippe hano mu rugo, abatwarayirwaye turi benshi, abana bamaze icyumweru mu rugo babiri. Ubwo nanjye ndayifatwa, ubwo bituma hari ibiganiro bigenda bihagarara. Ikindi nagiye ngira itundi twinshi nagiye nirukamo, ariko Imana yabanye nanjye ingirira neza, ntabwo yandetse. Muri aka kanyero ngarutse imbere yanyu kugira ngo tuganire ku kiganiro cy'uno munsi nise gutambuka gukomeye kw'amafarashi y'abera. Gutambuka gukomeye kw'amafarashi y'abera. Haleluya, gutambuka gukomeye kw'amafarashi y'abera. Mbere yuko ninjira mu kiganiro, reka mbanze suhuza abantu. Ndasuhuza abantu bari mu Rwanda, ndasuhuza abantu bari i Burundi, abantu bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tubihanganisha, tubasaba gukomera no kuba maso, kuko Satani ashobora kubinjirira akabakoresha ibibi byinshi cyane. Ntabwo ndi bubijyemo uyu munsi, ariko turabasaba gukomera no kuba maso cyane muri ibi bihe bikomeye. Ndasuhuza abantu bari Bugande, ndasuhuza abantu bari muri Kenya, ndasuhuza abantu bari muri Mozambique, ndasuhuza abantu bari muri Malawi, Zambia, ndasuhuza abantu bari muri Afrika muri rusange, ndasuhuza abantu bari i Burayi, abantu bari muri Amerika, abantu bari muri Aziya, abantu bari muri Australia. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'amahoro ibampere umugisha. Nkuko nababwiye rero, uyu munsi tugiye kuganira. Nanone ni ikiganiro kize kuba gitoya, kitaza kuba kirekire cyane, kubera yuko ndarwaye, ndacyarwaye grippe. Sinshaka kuza gukorera muri video ngo bize gutwara umwanya nongera gusubiramo. Ndagira ngo rero mbere yuko ninjira muri icyo kiganiro mbanze mbaririmbireho gatoya. Hari indirimbo najyaga nkunda cyane, sinzi nimba muyizi, hari korali yajyaga iririmba, ngo abayizi bazayinyoherereze nyumve iri original numva uko imeze. Ravuga ngo Uwiteka yagaruraga abanyazwe b'Isiyoni, bari nk'abarota, basa n'abari mu nzozi. Uwiteka niwe Mana, Uwiteka n'umukiza, kuko ababibabarira bazasarura bishimye, kuko ababibabarira bazasarura bishimye. Uwo musaba bibonye batangarira Uwiteka, bamenya abanyamahanga ku Uwiteka ari we Mana. Uwiteka niwe Mana, Uwiteka n'umukiza, kuko ababibabarira bazasarura bishimye, kuko ababibabarira bazasarura bishimye. Haleluya, haleluya. Igitero cya gatatu ntabwo ngishyizeho kuko numvaga nshaka gukorora, ndagira ngo ntaza gukorora. Ariko ngo Uwiteka yagaruraga abanyazwe b'Isiyoni, ngo bari nk'abarota, ngo basa n'abari mu nzozi. Uwo munsi ababibonye ngo batangariye Uwiteka, bamenya abanyamahanga ko Uwiteka ari we Mana. Igitero cya gatatu kiravuga ngo uwo munsi iminwa yabo yari yuzuye ibitwenge, uwo munsi indimi zabo zari zuzuye indirimbo. Haleluya, haleluya, haleluya.
ndumva afashijwe cyane. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana mbere ko ninjira muri iki cyigisho cy'uno munsi. Ntabwo ndi buze gutinda nanone kuko nababwiye ko ndwaye, ndacyarwaye, ndashaka ko ngenda buhoro ntaza gukorora. Turasoma mu Bami wa kabiri ibice 2:12. Haranditse ngo Elisa abibonye arataka ati data wabereye Isirayeli amagare n'amafarashi. Haleluya, haleluya. Nuko ngo ntiyongera kumubona ukundi, maze afata umwambaro we awutanyaguramo kabiri. Turongera dusoma irindi jambo rivuga ngo ryo muri Luka ibice 21:34. Haravuga ngo ariko mwirinde imitima yanyu yo kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi, uwo munsi utazabatungura. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ikigisho cy'uno munsi nko nabwiye nakise gutambuka gukomeye kw'amafarashi y'abera. Haleluya. Tugeze mu bihe bikomeye, abantu ntago bari kubibona. Nakunze kwivuga inshuro nyinshi cyane ko Yesu agiye kugaruka. Intambara muri kumva intwazazo, indwara z'ibyorezo, inzara no kwikubita hasi k'ubukungu bitigeze bibaho mu mateka y'ubukungu bw'isi. Ni umukungugu Satani ari gutumura kugira ngo ahume abantu amaso bo kuzabona gutambuka gukomeye kw'amafarashi y'abera. Haleluya. Amavumba ari gutumuka, umukungugu uri gutumuka, kandi uzatumuka cyane kurushaho itorero rigiye kugenda. Sinzi niba mubyumva. Haleluya. Ntago nzi niba mwumva icyo ndi kuvuga. Intambara, impuhazazo, indwara z'ibyorezo, inzara no kwikubita hasi gukomeye k'ubukungu gushobora no kuzaba muri uyu mwaka wa 2023. Ukwikubita hasi gukomeye cyane kutigeze kubaho mu mateka y'ubukungu bw'isi. N'ibindi byose bizakurikirana na amavumbi Satani ari gutumura kugira ngo abantu batasobanukirwa ibigiye kuba. Ibigiye kuba ni ibintu bikomeye cyane. Uwo munsi abazabibona bazatangarira Uwiteka nk'uko umuririmbyi yavuze. Haleluya. Kandi abantu bazasigara, abanyamahanga, ndavuga abantu batari bazi Imana, bazamenya ko Uwiteka ari we Mana. Haleluya. Abamwe bazabyita ukuburirwa irengero. Abahanga bo mwisi bamwe barabibonye, batangiye kubibona neza, babonye ibimenyetso batigeze babona mu miterere y'isi, muri societe, mu bantu, mu bukungu, mu bintu byose. Ntabwo bari babibonye, ntabwo bari bakabibona. Babyise kurangira kwa civilisation. Civilisation ni iki? Iyo bavuze civilisation ni ibyo mubona byose, guhera ku bantu, amatungo, imitungo, ubukungu, amamodoka, iterambere, ibintu byose uko umuco wagiye wovora, ibyo byose babyita civilisation. Kandi civilisation imaze igihe kirekire cyane, ibihumbi by'imyaka. Abahanga batangiye kubyitegereza cyane, babona ko hari ibintu bidasanzwe biri kugaragara muri societe y'isi yose. Babona ko hari bidasanzwe biri kugaragara mu bintu by'ubukungu, babona ko hari bidasanzwe biri kugaragara muri geography, mu miterere y'isi n'ibindi byose. Baravuga ngo ibintu bigaragara birerekana ko icyo bita civilisation kigiye kurangira. Nta bundi buryo babisobanura kuko ntago bazi gusoma. Ntago basoma Bibiliya, bamwe ntibasoma Bibiliya, abandi bayijugunye hasi. Ariko incakura zo mu isi. Iyo mvuze incakura, ni abahanga bafite n'ibindi bintu bahishe batereka abandi bahanga bo hasi, kuko hari abahanga bo hejuru baba bafite ibindi bintu barizi birengeje n'ibyo abahanga bo hasi abo twitwa abadogiteri bavuga, ariko bazi n'ubwiru bwo mu mwijima, ndetse bakanamenya n'ubwiru bw'Imana kuko basoma Bibiliya. Abo bantu kandi bakaba bahakana Imana ku mugaragaro cyangwa muri rwihishwa. Mbita incakura zo mu isi zarabikenze, zarabibonye, zitangira kubishakira izina. Mu minsi yashize narababwiye, ndi kuvuga nitonze mu mbabare, ntabwo ndi kuvuga ko nari nsanzwe mvuga ko narwaye. Mu minsi yashize narababwiye ko muri NASA bateranyije abantu b'abateolojiye 24 bakomeye cyane, babaha bije ya miliyoni y'amadolari kugira ngo bandike document gusa.
nta kindi babasaba. Ntabwo babasaba gukora ubundi bushakashatsi, ntabwo babasaba gukora kujya mu laboratoire, nta kintu babasaba guhimba. Barashaka gukonkokuta, niko babyita mu Gifaransa, gukonkokuta ikintu cy'ikinyoma karundura. Bagomba kubyandika neza ku buryo n'ababa bacuruzi b'intama, baba illusioniste, baba pasteur twigwa tuvuga, baba kabaliste, bazasigarana n'abantu bashutse, bazamenye uko basobanurira abantu. Icyo kinyoma ni ikinyoma kizatwara $1 million. Ni ikinyoma kizasobanurira abantu ukuntu biti bimaze kuba. Bavuga ko bazabyita ngo no kwimurwa kw'abatakigendanye n'igihe, kwimurwa kw'abatakigendanye n'igihe, ngo bajyane ngo ahandi hantu kuwundi mubumbe babarosikire, bazabagarure, babanagure, bazabagarure. Bari gukora rero ubundi ikinyoma gikomeye cyane, bacyandika neza, babahaye budget $1 million, miliyoni imwe y'amadolari, kugira ngo bicare bandike document. Abandi bantu b'abanyabinyoma nkabo, babandi twigwa tuvuga Imana yabarinda biratana biteye isoni, bahoze imitima ku by'isi, badategereze Yesu, birirwa babwira abantu kureba mu isi, gucurika amaso mu isi. Nabo bazafata izo document bigisha abantu, batangiye kubabeshya. Ariko haleluya, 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 abisi bose bazakangarana. Nibwo buhamya. Hari umuntu weretse kunganiriza, umudamu, nangiye kuvuga izina rye ariko sindivuze, ni umudamu uri hano muri Canada, hepfo kure cyane. Yaramamagara ngo atese Bosco, uburagira ngo tureka akazi, iyo uvuga biriya bintu mba numva nareka akazi. Ndavuga nti reka, ntabwo ugomba kureka akazi. Hari ndi kuvuga buhorora, ntabwo ugomba kureka akazi, kuko umuririmbyi yaravuze ngo ntureke imirimo yawe, nturorere kwihangana, ntureke imirimo yawe. Niko umuririmbyi yavuze, ntureke ugumye ukore, kuko kukaza aho kazi ukoraho uzahatangira ubuhamya utigeze utanga kuva wakageraho. Tuzatanga ubuhamya butigeze bubaho, uzatera bamwe gushikama mu byo bizera, bakemera bakabipfira. Haleluya. Ntureke imirimo yawe, tuzabona igihimbukiza nidutabaruka. Ntimureke imirimo yanyu. Nanjye imirimo nayisubiyeho, basubiye ku mirimo ngiye gutangiraho ubuhamya bukomeye cyane. Bamwe bazabireba bashikame mu byo bizeye. Haleluya. Sinzi kuvuga buhora ariko ntacyo. Bashikame mu byo bizeye, bemere no kubipfira. Abandi bazabireba batere kwinangira, barimbuke. Mu mashuri tuzahatangira ubuhamya, ku maseta y'ubucuruzi tuzahatangira ubuhamya. Haleluya. Kwa muganga tuzahatangira ubuhamya, mu mirima duhinga tuzahatangira ubuhamya. Uwiteka arashaka yuko, haleluya, abahinzi bazasiga imibyuko, abacuruzi bagasiga amadepo afuha, abakozi bo mu biro bagasiga amadokima. Ntabwo ndi ko muri kunyumva. Haleluya. Icyo gihe rero abagore bonsa hamwe n'abatwite bazarusha abandi kurira, abagore bonsa hamwe n'abatwite bazarusha abandi kurira. Abashoreye incuke mbabarire bazarira, ariko babahagaze mu mwanya wabo wo gutegereza neza, abazaba babanguye amatwi yo kumva ijwi ry'umwungeri. Haleluya. Bazatambukana ibyishimo. Abazategereza neza, abazaba bategereje neza, bahagaze mu mwanya wabo wo gutegereza, abazaba babanguye amatwi yabo y'umutima yo kumva ijwi ry'umwungeri, bazahatambukana ibyishimo. Haleluya. Umuntu aherutse kunyandikira arambwira ati Bosco, ndashaka kukoherereza amafaranga yo kugura ibitabo. Numvise mu mutima wanjye ngomba kukoherereza amafaranga yo kugura ibitabo. Nari maze iminsi nanga amafaranga, abantu 3 bayereje amafaranga ndayanga. Ubundi ntago bibaho ku bandi bakozi b'Imana, cyangwa se bibaho kuri bakeya, ariko uwo ngo numvise umutima umpata kuyafata. Haleluya. Arayanyoherereza
arambwira ati nyashyize kuri Western Union, hari muri weekend, ndabona nzajya kuyafata ku wa mbere, ku cyumweru ku wa mbere mu gitondo ngiye kuyafata, ngiye kubona mbona muri telefone yanjye hari umuntu uri muri Afrika uri kundirira ufite ikibazo gikomeye kingana neza n'aya mafaranga wa muntu anyoherereje. Ndagenda ndayafata, nongera nyasubiza kuri Western Union, ndayamwoherereza uwo muntu. Hanyuma njya gushaka udusu twari dusigaye mu modoka, ndagenda nigurira, nicara mu nzu y'ibitabo. Hari inzu z'ibitabo bishyashya, hakaba n'inzu z'ibitabo byakoreshejwe, cyane cyane muri izo nzu z'ibitabo byakoreshejwe niho nkunda gukura ibitabo bikomeye byiza cyane, kubera ko bari ibitabo bitagiye bigurwa n'abantu benshi cyane, bidacuruzwa cyane kubera ko abantu baba badashaka kumenya ibirimo. Umuntu yakigura amara kugisoma akakigarura. Nabaguriye rero ibitabo bibiri, ndagira ngo mbibereke, ariko noneho mbasabe kunsengera. Igitabo cya mbere ni ibitabo bisa, kimwe ni gikurikira ikindi, cyitwa Le Principe de Lucifer, Le Principe de Lucifer, Le Principe de Lucifer, niko cyitwa. Cyanditswe n'umugabo witwa Howard Bloom. Yanditse tome ya kabiri rero nanone yitwa Le Principe de Lucifer. Tome ya kabiri ariko hasi yandika mbabarire Le cerveau global. Reka rero mbabwira ibintu bitangaje. Mbere yuko njya kure, narabwiye ngo isi iyobowe n'ibitabo n'amarenga n'ibimenyetso. Ni kubikurikiranya neza, ariko n'ibyo bintu bitatu. Isi iyobowe n'ibitabo byanditswe na Victor Hugo n'amarenga n'ibimenyetso. Mwitegereze neza iyi ntebe uko isa. Ni intebe nyine batereye Lucifer, nyine kuvuga ngo ni intebe ya Lucifer. Igitabo ubundi cyitwa Le Principe de Lucifer, uvuga ngo ni ihame rya Lucifer. Abantu bemera Satani ntabwo bamwita Satani, bamwita Lucifer, kuko Lucifer ubundi ni izina ryiza rivuga ngo qui porte la lumière, ni utwaye urumuri. Bavuga ko ari ubamurikiye. Twebwe tuvuga ko ijambo ry'Imana ari itabaza ry'ibirenge byacu, tuvuga ko Yesu ari utumurikiye, bavuga ko Lucifer ari ubamurikiye. Noneho bakavuga uyu yari ari kuvuga ngo hagiye kuba icyo bita cerveau global. Cerveau global ni ngo ni ubwonko bumwe ku isi yose. Uri kubyumva? Ubwonko bumwe ku isi yose. Wa undi witwa David Icke yabyise, aho kubyita cerveau global, yabyise le grand ordinateur de Sion. Le grand ordinateur de Sion. Mugiye mwumva ibyo bintu amagambo bari gukoresha aba bantu bashura ubwiru bwa Satani. Mudasobwa ikomeye nini cyane ya Siyoni. Siyoni y'aba basioniste baba sataniste, ntabwo ari Siyoni yo mu ijuru cyangwa se yandi yanditse muri Bibiliya. Noneho mwitegereze iyi ntebe iri hano, irasa n'idoma. Ubundi amabara iyo bavuze ngo ikintu ngo ni purple, ni purple mu gifaransa, ni mu cyongereza ni purple, cyangwa se mu kinyarwanda ni idoma, ariko ibara rigira ama variante menshi cyane ku buryo idoma ridasa gutya gusa. Reka nongere mbereke irindi idoma hano. Iyi nayo ni ubwoko bwa purple. Iri bara rya purple ryo nkunda cyane, ikunda kubera abadamu, kuntuze abadamu bakuze batari abana. Ariya n'amabara y'abana, aya n'ay'abadamu bamaze gukura bambara amakanzu meza. Iyi nayo ni purple, n'ubwoko bwa purple biri hagati, iri gutanda iva ku bururu igenda isatira idoma. Icyo nshaka kubabwira ni iki. Hari umudamu witwa Mama Eric. Mama Eric yigeze guhanura afite agatambaro k'idoma. Musubire mu buhanuzi bwa Mama Eric batarabusiba. Musubire mu buhanuzi bwa Mama Eric batarabusiba, mumenye uko musenga, cyane cyane abanyarwanda. Kuko ubwami bw'idoma buraje. Ubwami bw'idoma buraje. Wa mugore nigeze kubereka wo muri Amerika waje kurahira yambaye ikanzu, ikositimu royale y'idoma, mwaramubonye. Yari ari kubwira abantu ngo ubwami bw'idoma buraje. Ubwami bw'idoma ni ubwa Antikristo, icyo bisobanura. Ubwami bw'idoma ni ubwa Antikristo, nicyo bisobanura. Ntabwo izi ntebe nzitindaho, nagira ngo musubire muri bwa buhanuzi bwa Mama Eric batarabusiba. Abamara kumva iki cyigisho bahita downloadinga babyihutisha batarabusiba. Yabuhanuye kuri Zaburi nshya
nyuma mwaje kubona ibintu yahuye nabyo byo kumusebya byinshi cyane, ntabwo mbyinjiramo. Nagira ngo rero njye kuri iki gitabo cya kabiri mbasomere mwumve ibintu uyu mugabo yanditse, kandi iki gitabo cye cyasohotse ryari, ndaza kureba igihe cyasohokeye. Ndaza kureba igihe cyasohokeye ndacyabwira. Cyasohotse muri 1997. Cyasohotse muri 1997. Uretse mwumve ibyo yanditse. Ntabwo iki gitabo cyose nari nagisoma, nari ntangiye kugisoma ndatangara. Niyo mpamvu naje kubabwira ngo mujye munsengera, kandi munsengere cyane kuko Satani ari kuntera ibitego myinshi cyane. Aravuga ngo titre yitwa Biologie et évolution et le cerveau global. Biologie, évolution et le cerveau global. Ni ukuvuga ngo biologie ni ntabwo tubyita ibinyabuzima, ariko ni ukwiga ubuzima bwabo bw'abantu bwabo bw'inyamaswa. Evolution ni kwa kundi ibintu ngo bajyavuye ku nguje bikazamuka none bikazagera ku cyo bita le cerveau global. Le cerveau global nicyo kinyo finalité y'ibintu, niho berekeza ibintu. Ubu avuga aravuga ngo mais selon ces visionnaires qui annoncent une intelligence englobant le monde entier, ngo aba bareba kure bari kwerekana ko hari ubwenge bukomeye buzahuza isi yose. Tout ceci n'est qu'en réalité que le début. Ibi ni itangira. Byandika muri 1997. Ntabwo nagisoma neza ngo numve iyo début yavugaga, ariko turebe aho bigeze ubu ngubu. Il affirme par exemple que la transformation humaine a en fait commencé et qu'elle ressemblera. Bemeza yuko guhindura isi, guhindura umuntu kwatangiye kandi kuzasa gutya. Les milliards d'esprits de l'humanité en un système unique. Les milliards d'esprits de l'humanité en un système unique. Amamiliyari y'imyuka y'abantu cyangwa se ubugingo bw'abantu bazabuteraniriza muri système imwe. Et ce sera comme un système nerveux. Nuko yavuze le système global, bizaba ari nk'ubwonko bumwe, abantu batekereza kimwe, bameze nk'inuze nka kwa kundi inzuki zikora ibintu bimwe, ibintu byose bikora ibintu bimwe, ariko hari barateranije bagakonekta mu bwonko, bagakora icyo bita ubwonko bumwe. Ntabwo ndi busume ibintu byinshi, ariko yarakomeza aravuga ngo bientôt nous nous réunirons, mu gihe kigiye kuza vuba ahangaha tuzahurira, disons-ils, si les réseaux informatiques qui apprendra notre manière de penser et nous donnera les informations dont nous avons besoin avant même que on les désire consciemment. Ngo tuzahurira muri réseau informatique iziga uburyo dutekereza, none ikagiduha ibyo dukeneye twebwe tutaratekereza kubikenera, ikagiduha ibyo dukeneye twebwe tutaratekereza kubikenera. Mu bari bwa buretwa nababwiye nyine nagumye kubabwira, ikagiduha ibyo dukeneye. Kakwa kundira muri ngo tutarabitekereza ku mutima, Imana imenya ibyo dukeneye. Nabo bazakora ku buryo baterateranyiriza ubwonko bwacu mu kintu kimwe, noneho bajye biga uko dutekereza. Byaratangiye dayeri yuko dutekereza, bajye baduha ibyo dukeneye twebwe tutaratangira no kubitekereza kubikenera. Cette étoile cybernétique fera de la race humaine un être spirituel unique, conscience collective massive. Akavuga ngo iyo ntuzi icyo kintu icyo tware ni nka tware daringa cya kintu cy'igitagangurirwa, cya gitagangurirwa, icyo kintu kimeze nk'ikizaduhuriza hamwe, kizashyira umuntu mu gutekereza kumwe, giha abantu conscience collective et massive. Ndumva ashaka gukorora mbabarereka ntaza gutinda, ariko nagira mabwire ngo munsengere twagiye turevera amabanga menshi akomeye. Kugeza ubu ngubu maze gusoma kari agace konyine, nahise mbona ko icyigisho nigeze kwigisha kivuga ngo mu mwaka wa 2020 hatangiye inzira ebyiri, inzira zo guterana, inzira z'abantu bagomba kuzateranirizwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Aribo babandi nababwiye bazatambukana ibyishimo. Haleluya.
reka no kumenya kuvuga ibintu byinshi cyane. Hakaba n'inzira yindi y'abantu bazateranizwa muri system ya Satani. Reka ngarukiriza aho ngaho. Uyu munsi ntabwo mvuga ibintu byinshi, nagira ngo mbasabe kunsengera kugira ngo mbone igihe cyo gusoma ibi bitabo, kuko natangiye gukora. Iyo ari byo nkora byonyine nagombye kubikora, ariko kugira ngo musome ibi bitabo nakorera urugo, kuko nabonye ntabwo kwicara ahangaho ugakarata amakositime gutya abantu bakajya baguhamagara bakaka amafaranga bagira ngo yarafite nayo ufite. Ni ibibazo, kandi genda umuntu umenyereye gutanga. Imana yampaye umutima utanga, nimba ubwenge buke simbizi. Iyo umuntu anyatse ikintu nk'abantu ntashoboye kukimuha nkabura ukuntu bisobanura, umutima wanyu urandya nkababara. Rero ndashaka kubona ibyo gutanga, musengere mbona ibyo gutanga, musengere ntungishe benshi mbona ibyo gutanga, ntungishe benshi, kuko biranje na guhara ahangaha mu makote abantu bakajya bambona musa neza, bakagira ngo ndi umukire, bakajya banyaka amafaranga ntayafite. Niyo mpamvu nasubiye mu akazi nagasubiyemo rwose, nasubiye ngo gutegerereza. Musingire Imana impere mugisha muri ibyo bintu byose, kandi impe n'umwanya wo gusoma bino bitabo. Mwabyumvise ibintu kwirwa birimo, bongere mwitegereze iyi ntebe. Intebe ya Satani y'idoma. Intebe ya Satani y'idoma. Abantu batazi ko iyi ni idoma ryiza cyane riri royale, ryiza cyane. Muhise musubiremo muri bwa buhanuzi bwa mama Eric. Mubusubiremo buraya hano ibintu atazi neza nawe. Ni Imana yamuvugiragamo. Ntabwo yaramubwiye ngo haguruka uve mu rugo ugende ugura igitambaro cy'idoma. Nukizana ugihanurireho ugifite, ubasobanurire ibyo ugiye gusobanura ugifite. Arahaguruka ava mu rugo, aragenda agura igitambaro cy'idoma, arakizana. Ibyo yavuze mwarabyumvise, ibyakurikiye amaze kubivuga mwarabibonye. Satani abantu turi kumena amabanga ye ari kuturwanya cyane. Aturwanya cyane. Ubwo nanjye mujye musengere n'abantu bahagaze bagomba kumena amabanga ya Satani. Tugomba kumena amabanga ya Satani. Bantu kandi mwongere gusenga. Ngiye kurangiza ntabwiye inzozi narose mu gihe cyashize, nazipartage kuri groupe. Narose mbona umuntu amfata ukuboko ati genda unyereke ya makipe yawe wakoze, y'abantu bagomba gukora bisanzwe, gukora kugira ngo bave mu nzara no mu bukene. Ntabwo ari ukubwiriza ubutumwa. Abantu twanagiye n'impaka nyinshi ku rubuga, bakajya bango buri kuvuga ibintu by'umubiri gusa. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana yampamagaye kuvuga iby'umwuka n'iby'umubiri, kandi nkabitandukanye. Kimwe nkamenya igihe aho nyivugira, ikindi nkamenya aho nyivugira, kandi byose nkabiha agaciro. Imana yaramfashe, iyo umuntu yaramfashe mu nzozi, ntabwo namenye uko asa, ariko yaramfashe mu nzozi, aragenda arambwira ati nyereka za kipe zawe. Bari abantu bari mu byumba bitandukanye, ariko ari amakipe atandukanye. Ntabwo mye kuba narakoze, noneho ngo banyereka ibyo bari gukora. Ndagenda nsanga icyumba cya mbere, aho kugira ngo bahinga bagire gute, bavuga uko bona bagiye guhinga, berekana imisaruro bari gusarura. Guhinga bisanzwe, ntabwo ari uguhinga mu buryo bw'umwuka. Nsanga bagiye ku rukuta bashushanya imbuto, bashushanya imboga, bashushanya neza imbuto, bashushanya imboga, bashushanya amasaka, bashushanya ibya bintu byose. Aba muri kumwe ngira isoni, ndabona ntabwo turi kumwe, tujya mu yindi groupe. Nabo nsanga niko byagenze, aba muri kumwe ngira isoni, nkanguka ntarabona abantu turi kumwe. Abantu turi kubabwira ibintu bakabifata nk'ibintu byo gushushanya, bakagira ngo ni ibintu byoroshye. Ariko uyu munsi nabajije Imana, ntariko se ubundi kucyubwira abantu guhinga amasaka. Kucyubwira abantu guhinga amasaka. Numva ijwi rirambwiye ngo ariko se ngo wereka nkwibarize. Ibyo bintu mbabwiye mujye mu bisengere, ngo reka nkwibarize. Ngo mu 1994 iyo hataza ko hari amasaka y'imibyuko, abantu bari kwihisha he buriya. Bese iyo genocide itegereza gatoya, igatera nko mu kibayakase, bayatemye ahantu hose ari mu bisigati. Abantu barokotse muri genocide, icyo kintu mu gitekereza. Ababirukagaho, icyo kintu mu gitekereza. Ababahishe, icyo kintu mu gitekereza. Abantu bose bazi ubuhamya bwo mu bwa genocide, icyo kintu mu gitekereza. Mwumve impamvu Imana yambajije, yambwiye ngo buriya se kiragiye cyo muri 1994, iyo hataza ko hari amasaka y'imibyuko, abantu bari kwihisha he?
ikindi mureba, mwitegereza neza, mureba akantu, mureba inkono iri gutogotera hakurya muri Kongo, mureba inkono iri gutogotera hakurya muri Kongo. Bantu mutangire musenge, kandi umuntu wese uri mu ruhande rw'Imana ntagomba gukwirakwiza amagambo y'ibihuha. Ibintu utazi aho bivuye ntukajye ubikwirakwiza, kuko bishobora ni ibintu Satani ari gukoresha kugira ngo ahembere urwango rukomeye mu bantu bicane. Reka ngarukiriza aho ngaho, ntaza gutinda. Uyu munsi nabwiye ko mvuga amagambo make yakunda rwaye, ariko nababwiye ngo haleluya. Reka nongere gusubira muri rya jambo riravuga ngo musenge kugira ngo uwo munsi uwo munsi utazasanga imitima yanyu yuzuye ivuto n'amaganya no gusinda n'amaganya menshi. Uwo munsi ukazabatungura, Oh, haleluya. Reka ngarukiriza aho ngaho. Imana y'amahoro ibamere umugisha. Nabwiye ko ndwaye, mujye mumbabarira, kandi munsengere. Mfite maze kubereka ibitabo bingahe, 5 hari, nta kimwe natagiye kugisoma. Ariko gusoma ibitabo bisaba kwicara hasi ugasoma, ntabwo ari gusoma nk'usoma ibinyamakuru. Niyo mpamvu ngo munsengere, niyo mpamvu niyo ni expose igitabo mwumva umuntu agisigarana nk'aho yagisomye. Ububwire bukomeye buri muri ibi bitabo tugomba kubimenya, kuko aba sataniste nibo babyandika kandi babandika amabanga, kandi sont obligés bagomba kubyandika kugira ngo bivaneho uwo mutwaro uko batabivuze. Twebwe rero tugomba hari umuntu ugeze kudusitsa ngo abanyarwanda, cyane abanyarwanda niyo yavuze ngo wabahisha amafaranga ngo mu gitabo ngo bakicwa n'inzara kandi kiri harimo amafaranga. Bari harimo inote nk'inote. Nigeze kugura igitabo, ndabyibutse, nigeze kugura igitabo nabwo nakiguze muri izi nzu z'ibitabo za makeya. Ngeze mu rugo sanga harimo inote ya 50 y'amadolari. Inote ya 50 y'amadolari ni 50 by'aho ngaho mu Rwanda. Ndagenda nyiguramo ibintu, ariko ibaze reka no guseka cyane naza gukorora. Donc ibaze iyo kiba ari nk'umuntu wakiguze kwinezeza atagomba kukibumbura. Ibyo bintu byambayeho. Ntuye ahantu bita Saint Laurent, naguze igitabo muri nuze ahantu muri izo nzu zigurisha ibitabo. Ndakijyana ngeze mu rugo ntagiye kugisoma, ngifumumbuye nsanga inote ya 50 itukura y'amadolari. Ndajyana kugura ibiryo muri nuze muri supermarché nuko. Ariko nagiye kwigurisha ibiryo atari ko nari mbikeneye, ahubwo ndi kwibaze si inote niyo cyangwa si hitanze mbona niyo. Nagira ngo rero dusenge turangiza. Mana turagushimye, ni wowe utuvugisha mu buryo bukomeye, utuvugisha mu bihe bikomeye, byoroshye n'ibikomeye, mu gihe kituruhije n'icyoroshye, kubera yuko turi mu bihe bya nyuma. Tugomba kuvuga tudacecetse kugira ngo tugira abo dutabara. Tabara abantu bawe, umugisha abantu bashyigikiye uno murimo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi abadusengera ubaho umugisha, kandi dukomeze dushyiremo imbaraga. Tubisenge mu izina rya Yesu Kristo, amen.